Muraho mwese, wowe ubasha gukurikirana video zanjye, nitwa Mapendurosa nkuko bisanzwe, channel yagenda hosikeya, nkaba ngushishikariza kuba wakora kuri subscribe, ugakora share, ugakora like, ugakora comments. Byanshimisha cyane, nkashimira abantu mwese munkurikirana, muri abantu beza nanjye ndabakunda. Mbere na mbere reka tubanze dushime Imana, ishobora byose Imana iturinda, amanywa n'ijoro nta kiguzi. Mana data wa twese uri mu ijuru, Imana ishobora byose, turagushima turaguhimbaza kuri Imana, uraturinda amanywa n'ijoro, ukaturinda nta kiguzi nyagasani Imana yanjye. Mana utita ku byaha byacu, ahubwo kita ku mbabazi n'impuhwe zawe z'igisagirano tugirira, ukaturemera ibiti, ukaturemera ibyatsi, bizatuvura twe n'imiryango yacu, bizanadutunge twe n'imiryango yacu. Nihasingizwe rero iyo Mana ifite imbaraga ibihe n'ibihe byose. Shimwa nyagasani Imana, shimwa Yezu wanjye. Ndabashima mwese mwebwe mukurikirana video zanjye, inshuti zanjye, abankunda. Benshi baranyandikira ati wabaye iki, abafite ubwoba ko abarozi babaranyije. Nimuhumure, ntacyo bantwara. Bantwara iki? Erega Imana ifite imbaraga, ntabwo warusha Imana imbaraga. Iyi Imana yavuze ngo uyu ni umuntu naremye kandi nzamukoresha iby'imbaraga zanjye, irabimukoresha. Bantwara iki se? Ntacyo banshobora, ntabwo banshobora. Abarozi nabo barabizi ko batambasha, ntabwo byashoboka. Imana ntabwo yantanga mw'ibyo bitamba Imana yarekura, ntabwo ndimo. Kuko hari benshi cyane bakira kubera ko navuze Imana ikabakiza inyujijeho. Ubwo rero nimuhumure kandi mukomere, abankunda mwese turacyari kumwe, sibyo? Namwe Imana ibarinde mwese, Imana ishimwe. Hari benshi bamaze gukira, nari maze iminsi nta ma video ndi gutanga kubera hari abantu benshi bafite ibibazo, barwaye. Nari ndi kubanza kwitaho kuko byose ntago nabifatikanya, ariko ubu ngubu nsa nkaho hari aho bigeze. Kandi ndashima Imana yabanye nanjye, ibana nabo, irabakiza. Nihasingizwe rero iyo Mana ifite imbaraga. Ndabashimira mwese. Ubwo rero ubu none tugiye kwiga isomo rya kabiri. Isomo rya mbere nabigishije uburyo wivura indwara z'amarozi. Imiti myinshi cyane narayitanze, myinshi cyane. Iriya miti natanze. Ntabwo navuga ngo irahagije kuko hari n'ibindi byinshi byinshi mugomba kumenya nzabaha, birebana n'imiti ivura amarozi yo kwirinda, yo kugira gute byinshi. Ariko iyo nabashije kubaha ni imiti ifite imbaraga z'Uwiteka, ni imiti ihangana n'abarozi. Abarozi ubu ntibakiroga uko biboneye, keretse utaramenya ibyo mvuga. Ariko umuntu uza ama video yanjye, ntabwo umurozi apfa kumukiniraho. Umukiniraho gute mbese? Narababwiye nti mukajye mwemera ko abarozi bababyiniraho. Imibiri Imana yabahaye ni Imana yibahaye, ntabwo ari iy'abarozi. Ntabwo mugomba kubaho uko abarozi babishaka, ahubwo mugomba kubaho nk'uko Imana ibishaka. Iyo niyo prinsipe nyamukuru. Noneho rero kiriya ni igice cya mbere cyo kugaragaza uburyo ugomba kwivura, kuko nabonaga ari byo biririsha kugira ngo mutabare ubuzima bwanyu buri mu maboko y'abasekibi b'abarozi babapfukamyeho. Noneho ubu ngubu ngiye kubahereza igice cya kabiri gisobanura uburyo wamenya igihe urozwe, ibimenyetso bigaragaza ko urozwe. Abantu benshi cyane bararozwe ariko ntibazi ko barozwe. Ubu rero nicyo gice cya kabiri ngiye kujyaho, kandi ni cyiza, ni amasomo meza. Narababwiye kwiga ntibishira, kwiga ni iby'agaciro. Kumenya ni byiza, kumenya ibyo utazi ni iby'inyungu, ni inyungu zawe. Hari abantu barwaye icyangiro, ukajya wibaza ubuzima bwawe buhagaze kuki, bikakuyobera. Ariko ugahora uvuga ati cyangwa nyine yenda afite imico mibi ituma banyanga iki, ukagerageza kubana n'abantu amahoro bikanga bakakwitendekaho. Abo bantu ntago bari bo, ni ibintu baba barakuroze. Ibimenyetso biranga umuntu warozwe icyangiro mu buzima bwe. Icyangiro ni uburozi bubi cyane kuko buguteza ibibazo impande zose. Muraza kuza kubyumva uburyo icyangiro ni uburozi busenya ubuzima bwawe bwose, bukangirika mu mpande zose. Imigisha yawe ntuyibone kubera icyangiro
mukanya turaza gusobanura ibyo bimenyetso, nawe uze kuza kumva nimba ufite ibimenyetso bimwe muri ibyo ngibyo ngiye kuvuga. Nusanga ubifite umenye ko uri mu buzima burozwe. Uwe kumva ko ari ibintu bisanzwe. Oya. Imana yadushyize ku isi kugira dukundwe. Turukumvikana. Ugira igikundiro, ugira inyenyeri yaka, wagera mu bantu abantu bakakwishimira, ukagira busekana na bukaruhuka iki. Ariko hari abantu babaho mu buzima bw'uburibwe batajya babasha kubona n'umuntu wamubwira ijambo rigeze kugira seke. Akabaho ngo gese karimwe mu mwaka. Pourquoi? Ubwirwa nabi. Wahindukira muri uruhande bakakubwira nabi. Wajya imbere bakakubwira nabi. Wasubira inyuma bakakubwira nabi. Umutima ukagenda ukabiha ukabiha, ntuzongere guseka, ntuzongere kwishimira abantu, ugatangira kuba umugome. Twagiye rero. Harimo ibimenyetso bitandatu biri budufasha kumenya, byagufasha kumenya ko urozwe icyangiro. Reka kwanza maze nkore definisiyo y'ikibazo cyo icyangiro. Noneho nguhereze n'ibimenyetso biranga ko urozwe. Nibwo uri bukonfirima ati bino bimenyetso koko bigaragaza ko mbifite. Uhita umenya ko urozwe, ubitandukanye n'ubuzima busanzwe. Wowe ufite ikibazo ushwana n'abantu, abantu basanzwe, bagenzi bawe nyine mwaba mukorana, mwaba mufite icyo mupfana bo mu miryango intambara zidashira, mwaba muvukana, wowe ufite ikibazo gushwana n'abantu muri rusange, ugasanga uba mu ntambara zo gushwana n'abantu, ufite ikibazo n'imiryango, ufite ikibazo n'abo muvukana, ufite ikibazo kubashakanye mu nzu nyine abashakanye muhora mu ntambara, ufite ikibazo cyo kwanga no gushaka. Turukumvikana. Ukanga no gushaka. Hagushaka gushaka ijambo gushaka bora kwa njaribiye. Ni nini mina mwe nilibatuma kolewa. Cyangwa nabatumye ngo munshakire umugore. Ha utaki gusikye yo manene. Ni nk'ibyo ndi kuvuga. Tuvuga urugero ku bantu basanzwe tuvuge nko mu mikorere. Tuvuge abantu babiri bafite yenda projet cyangwa business bakora na bombi. Sibyo? Ufatikanyije na mugenzi wawe dukore proje runaka murayitangiye itangiye kubyara umusaruro mumeranye neza mufite muri no gukora inyungu ikaza. Ariko iyo bamaze kukuroga ijambo icyangiro utangira kubona mugenzi wawe ukamubonamo ibibi gusa, kumva amajwi uyu muntu sinshaka no kumubona, presence ya mugenzi wawe ikakurya umwaga ukakuzura, ukumva nta magambo meza ugifite yo kumubwira, ufite amagambo mabi gusa, ufite umushiha, ufite ishyari, ukatangira no kubona niyo mugabuye kandi musanzwe mugabura bingana kandi imbere ntacyo byagutwaraga, utangiye kubizamuramo amatiko. Amatiko arakurenze. Ni ukuvuga ngo bamaze kukuroga icyangiro. Tugende rero sasa ku bimenyetso. Ibimenyetso bitandatu biranga umuntu warozwe icyangiro. Ikimenyetso cya mbere, kugira ibitotsi biremereye mu buryo utabasha kubihagarika. Icyo ni ikimenyetso cya mbere, tugende buhoro. Nk'icyo kimenyetso ntabwo wamenya ngo urarozwe. Ubugewe nkeneye kubigisha ibintu byinshi kugira ngo murokore ubuzima bwanyu. Abantu benshi bararoze ariko ntibazi ko barozwe. Noneho izo nkozi z'ibibi z'abarozi zigakomeza zikwishima hejuru ahubwo zikakurwaza nk'izigufatiye serumu ati ese umerewe ute, umeze gute semana. Wowe kubera ko utazi ikibazo ufite ukaza no gutakira utari ngombwa kutakira, utangira kumubwira ugira ngo ni umuntu kandi umurozi ukuroga arakurwaza kugira amenye ugejeje kuki nongera iki. Twagiye, icyo ni ikimenyetso cya mbere. Ibitotsi byinshi, yaba ku manwa, yaba nijoro. Waba ahariho hose, ndi kukubwira no mu muhanda wasinzira. Waba ari mu kazi, ukicara, unaza sinziye.
Bosi waza agukunda atakupendea nini kwanza we? Atakupendea nini? Uje mu kazi kaguhemba ushaka kugakora. Unaanza sinzii. Bosi murajya mushkwana. Musimbukana. Bibikana rangira bakakwirukana mu kazi. Niyo mpamvu nakubwiye ngo iri somo ngiye kuguha hari n'amasomo menshi arimo ibimenyetso bigaragaza ko warozwe. Iri somo kuko ni ryiza ririmo izingiro ry'ubuzima bwawe. Iyo wabuze igikundiro ubuzima bwawe wabufunze uhagaze nta mugisha n'umwe wakwinjiramo. Utangiye gusinzira mu kazi banakufukuza mu kazi bakakwirukanye ubaye umushumere bibazo bilipanda birishuka. Ndi kukubwira ni ibitotsi wowe nubwo wavuga ngo ndaryama saa moya za nijoro mbyuke saa 12 ibitotsi birabirangiye inshuti yanjye uhora ni ibitotsi. Waba uri mu kazi urasinzira, waba uri mu rugo uhora usinzira, inshingano waba uri umugabo inshingano z'urugo zikakunanira. Tugendane buhoro. Umugore akagira ngo wiriwe mu kazi kenshi kumbi no mu kazi wiri usinzira akakwihorera kwihangana. Noneho akagiraho noneho akatangira kwibaza ku uyu mugabo harahandanyura. Noneho waba wiriwe mu rugo wagize umunsi wa ofu na ukirwa uko nasinziye umugore akakwibaza sasa uyu mugabo yiriwe mu rugo yiriwe asinzira yiriwe ku kazi yatariye mu bitotsi asinzira nta kintu kimwe abashije hano mu rugo. Tivo intambara mubashakanye. Uwo mugore yavuye iwabo agukeneye none nawe ibitotsi wabisimbuje umugore. Uracyubatse urugo rwo rwasenyutse rwagiye. Icyo ni icyangiro ni kubigisha uburyo ugomba gusuzuma ubuzima bwawe ukavuga uti ukumbagaze ukumpagaze ndarozwe. Utangira utabara ubuzima bwawe kuko biza gahoro gahoro. Umurozi ntabwo ahita guturaho ikigega cyuzuye ananza pole pole njo mwende atakufikisha mushimu akugeza mu mwobo agasunikirayo ale kweri na muziki mambi naishi. Mutabara ubuzima bwanyu mukishoboye. Ntago Imana uzajya kwibaza ngo kuki wandekuye ngo oya na uri kwirekura nimba uri kunyumva ukaba udashaka kurokora ubuzima. Abenshi bajya no mu masengesho bakabwira mutahe ndabakiza bagahura n'umuntu ati fata ino linki iragufasha. Imana ikamubwira ati uwo muntu ni uzagukiza agakoresha ibimvuga. Shuti yanjye kibizaraho kazi yako kibizaraho biyacu siwori kubabara mye nge ntibankiniraho barabizi tubiziranyeho abazi nicezeye mu maisha aba wezi nicezeye mu maisha twubahane keneye kubaho nabo bakeneye kubaho sinababuza ubuzima bwabo ako nange bohe kunshira muri purigatori tuheshimiyane ku maisha. Ntabwo umuntu abera hundi ubaho ku giti cyawe wowe gufata ngo reka fata ubuzima bwanjye mbutambira ababarozi niyoroshye kugira abazambabarire barozi abana uruma. Niyo mpamvu ndabanga n'Imana mu gihugu cyo mu ijuru irabizi ko mbanga. Jumu uko na kazi ya bucafu mugira kazi kumwanda utasobanura n'undi muntu ngo abashe kukumva. Kazi yenyine mushahara na shetani abayu. Ikimenyetso cya kabiri kumva uremerewe mu gatuza agatuza kenda kumeneka kumva wikoreye toni jana. Kumva ufite ubunebwe buhambaye. Ko bimeze? Umeze nk'uwikoreye toni ijana. Hari iyindi mirimo uri bwikorere izagutunga bikubiseho ubunebwe. Uracyakoze se? Ni ukwirwa wota akazuba karenga ukajya mu nzu uburira ukabugira inkoro yawe warangiza ugakomezanya ubuzima bw'imbura mukoro bwo kwicara kujya gutaramira abatagukeneye kugira ngo urebe ko amasaha yisunika ntacyo wabasha gukora. Cyo ni ikimenyetso cya kabiri. Maisha siko naisha ndi kubere ku buryo ubuzima bw'umuntu burangira hanyuma ukakomeza uvuga ngo ariko ngo wasanga
ari inyatsi bankubise ndi kubasobanurira ibyo mfite mu mutwe namwe mubimenye kuko ntabwo hari igihe nihereza ngo kubasobanurira nkaruha mu mutwe mumenye uko ubuzima bwanyu buhagaze icya gatatu bakoherereza umudayimoni ukabana n'umudayimoni umudayimoni nawe ubyumva umudayimoni yubanye nawe ni birebire agukoresha byinshi bibi bo icya kane kubaho ubutunze umutima wawuzuye mu urwango urwango indwara y'urwango uba wararozwe kurogwa urwango ntabwo Imana yaremye umwana w'umuntu ngo abeho afite urwango kwanga bagenzi bawe ntacyo bagutwaye tirunaka yandwaje kanseri jyewe umutima wanjye warwaye ikibyimba cyuzemo amaraso narwayemo kanseri kubera mugenzi wanjye ariho yagutwaye iki ntacyo urwango gusa kini imagine uri umuntu cyangwa uri umurumuna wa shitani ibyo byose ni ibimenyetso bigaragaza ko urozwe wowe utunze urwango mu mutima wawe kandi aho bibera danje ntago wanka umuntu umwe ugira abanzi benshi wanka abantu benshi wako ndi wanka abantu benshi nizo zantambara na here yo mvuga nti uhora ushwana n'abantu Yesa nsamenya kunyanga giye nkwishimire toka mvira mu buzima ndakukaraba nkajya nkunyuraho kuberako yenda giye muri kamere yange giye sinkunda kwangana singira umudayimoni w'urwango nago nshobora gutunga umwanzi kuko sinamumarana n'umunsi umwe iyo numvishije warengere ibitekerezo byange ngucishaho akarongo warenze wa murongo utukura ntabasha kwihanganira ngucisha akarongo najya nkunyuraho kubona imbere yanjye ngasa nkanta ari kukubona kwa kundi nyura kwibuye ritazansakuriza bitazagira ikibazo rintwara niko gufata nka kunyuraho gutya kwa roho yangu bariti untwaye ikise siryaguye se nyuraho nirinsakurize ntirigira icyo rintwara nkitambukira nuko bimeze ugira ikibazo cy'urwango urwango rukaguteza ibibazo abarozi bakiyongera igihe ujya kwiterereza umurozi ukamwanga ukamwishiramo akakwitendekaho n'urubyaro rwawe ugasanga urubyaro rwawe ruri kwishyura urwango rwawe mujye mumenya ibibazo mufite mu buzima bwanyu bibateza ibibazo kuri icyo cya kane urwango rurimo ibintu byinshi hari igihe wanka abantu ukagishwana n'abantu hari igihe wanga baza kugushaka uri umukobwa ukabyanga ukabyanga ukavuga ibi sinshaka gushaka uyu muntu simushaka ukahita wanga uwo nguje kugushaka ukamwanga waba uri umusore bakakurangira umukobwa tuyafite imico myiza n'ikintu hoya simushaka ndi kubona ariko wa mujare yangu ntabwo tujyanye aho umuzima wakagufitiye umumaro aragiye ugahora muri urwo noneho hari n'igihe noneho wanka ibigufitiye umumaro munaka kugira inama ati yewe aya mafaranga ufite wayakoresha ibi bikagufite apana franga ni zangu niko na gahunda yazo ase nitumikishe kicyangu cyagitwe cyawe kubera ko kirozwe kikahita kikoherereza aturabizi bya muri ibyimbura mumaro y'amafaranga akagushira nuko bakuroga ikintu cyitwa urwango kurwango mu mutima kwanga abantu kwanga ibyiza byakakugira umumaro kabyanga bikagenda icya gatano kuribwa umutwe uruhande rumwe kuribwa umutwe uruhande rumwe uribwa umutwe mu buryo bakujyana kwa muganga nta ndwara banakupitisha mu byuma haugonjwa kitu. Sasa unagonjwa nini kichwa? Bakubebe ndera tu. Kitanda yako inapatikana pale. Ukabona wakugejeje ndera. Mublage ndikubabwira ibi bintu birahari. Unaona tu banakufikisha mu ndera kitanda yako iyi. Indera hautakimbia. Bahita bakubita urushinge rw'abasazi. Ugasinzira nk'iminsi itatu.
lalapane ukamera nk'agahere kagiye mu rubagiro ibyo bishinga nibyo bari kugukubita kubera ko bitahwanye n'indwara urwaye nabyo biragusigira izindi ndwara urukunyumva hanigiye kuhatinda kwawe birangira ubaye umusazi urukumva kwa kuhatinda kubera kutari no kubona imiti uranapfa urukumva nubwo ndi guseka ariko birababaje urapfa noneho hari n'igihe urwara indwara umutwe ku bantu bashakanye akenshi uwo mutwe uzi uruhande rumwe utuma urugo rusenyuka gute urwaye umutwe uruhande rumwe ruragukubise uri kuribwa umutwe kico njo motere ya buzima akuna piece de rechange ya kicho kicho akikata se uragenda se na piece de rechange ya kicho ni kusema kicho kikuluma mwili yote iko tubugonjo kisha bwana tapiga hodi utamwambia karibu na sura mzuri minganyarira kwishe mugahanga handitse umunani uri guhekenya amenyo kubera umutwe uri gukurya bwana tayingiye basi mugarata na roba riti tumugarata na kasurire hata kapata umugabo none bigeraho atangire gutinya kuza mu rugo kubera iki ataha mu rugo ntasanga ibyishimo by'umugore kandi umunezero w'umugabo ni ibyishimo by'umugore muri ayo masaha umugabo nawe atangira kurariyo yarariyo ngiyo umugore nawe atangiye gusakuza rwa rugo abantu benshi basenya kubera amarozi ntibamenye aho ibintu byaturutse unakutana tubitungane kadushwane iki kazarawu iki bikazamuka abantu basenya bahere ku kantu gato urugo rukaba rurasenyutse mwitonde ibi ndi kubabwira nimwe bifitiye umumaro ica gatandatu kuribwa umugongo hano mu maunganio ya mugongo na matako ntabwo mbizi mu kinyarwanda ariko ni mu mugongo hano hasi mugongo wo hasi sibyo no kuvuga ngo cyane cyane iyo ndwara ifata abagore ukaribwa mu mugongo hasi bikomeye abagore n'abakobwa nibo bakunda kugira ibyo bimenyetso bimeze gutyo uba wararozwe ibintu maze kuvuga ni bitandatu bimenyetso bigaragaza ko warozwe icyangiro gikomeye kugira ngo ukivuze indwara imiti narayivuze nyinshi sibyo yewe iri somo narindi tanze kugira ngo umenye nimba wararozwe wivuze hakiri kare kuko iyo uretse indwara ikuri mu mubiri abarozi barakugize imbata iguteza ibibazo byinshi cyane cyane iri somo mvuze ry'igikundiro icyangiro iyo bakuroze icyangiro ubuzima bwawe bwose burapfa mbasha unyumve neza iyo bakuroze icyangiro ubuzima bwawe bwose burapfa impande zose simaze kuvuga ibimenyetso nawe wicara nyine nawe ubitekereze wumve amagambo nakubwiye ingaruka zibigutera impande zose ubuzima burahagarara rero reka ndekera aho ngaho urakoze cyane wowe wabashije kumva video zanjye Imana iguhe umugisha amen